tugiye he? Kuba twitembera muri ishyamba nyine. Nta kibazo tugiye. Nta kibazo. Hari ibintu numvishe mwana. Iri shyamba guriramo abazimu. Kareka ntabyo abazimu. Buriya abazimu ni mu mutwe w'umuntu man. Nta bazimu babaho. Ntabwo bashobora kuba barimo da. Simana hari ibintu uri kumva? Ntabwo uri kumva mwana. Wasaza ahubwo yategende mwana. Ako mwana wagirika kubigira. Ese niba ibintu uri kumva? Nta bintu uri kumva biri kuvuga nk'urusaku nk'ibisimba. Aho mwana uzikira ishyamba ko atari ryewe. Nuba mfite n'ubwoba bwose bw'igisubizo ikarenge munyabwoba wa mbere. None nanjye ubwoba bwashize. Ufite rwose nzi ikibazo tu. Humura nta kibazo mwana. Ni humura nta kibazo. Subiza ikari. Ako girika. Bakimukira mwana. Kuri n'ababandi. Banyine mu. Wallahi. Kumana humura. Hano kamwere urumva. Ariko nta cyambuza kunerwa kandi hano hari mama wigeze kwanyura amatwi. Yatwita abana barindwi. Je sinzi mpamvu ufite ikibazo. Yatwita abana barindwi. Abana barindwi zamuririyemo mwana. Abana barindwi saro umuntu twita abana barindwi. 12 maze uravugisha ukuri. Nuko kwimana. Ni urukwavu cyangwa ni inguru. Donda gapfusha ikote.